Ushatse wangura ikinyabiziga nkajya ntwara. Ukwirirwa ubundi uzi buriya wiguze ni ukwirirwa niyemera hano muri Kigali, ni nako ntabwo nakwiyemera. Urumva, ni ukwirirwa ngenda muri Kigali nkatakata, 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 nkajya ngenda ntwaramo abakobwa bose. What? Twaramo iki? Urumva, urabizi hano mu rugo twebwe tugufata nk'umuntu w'agaciro cyane, kandi uriya Agaciro mama nakabonye. Mushaka kuma agaciro karenze ko mamaye. Nyine nicyo nari nkiri Ubundi icyiza ko kugusobanurira. Okay, nimba mu agaciro, icyiza kuva nagera hano nabonye ni ikihe? Cyakoze nabonye icyiza cyo kuryama gusa. Mbese ni ukugenda tukaba mu buzima bwa online gusa. Hano ubwo kimvugisha wowe. Shase ntubizi ikibazo cy'amayinite hariya, urabizi ugura utwa senkisa cyangwa washyiraho utw'igihumbi bakaba baraduhuye. Oya, si mwabuze amayinite yo kumvugisha? Oya, bitewe n'ubuzima tuba turimo bw'i Kigali, ni uguhiga, ni ugupfundikanya nyine, urabizi ntabwo biba byoroshye. Kweri no kumpamagara ukambwira ngo nabuze amayinite byarakunaniye? Ariko nawe wibuke ko akazi karagutwaye. Inshuro nyinshi turavugana kubera kudahuza amasaha yacu n'ayanyu. Nanone. Hari igihe ngenda tuva nko guhiga tunaniwe, ubwo wenda twajya online tugasanga yenda urahuze. Nanjye nibwo mba nyitangiye akazi, ariko kuvuga ngo mwebwe muba free, ngewe ntangiye akazi. Ubwo urumva rero akenshi iyo tutavuganye ati nibura twebwe turava mu kazi kare utarakajyamo tuvugane, niyo mpamvu guhuza usanga nyine ari gakeya. Niyo mpamvu nanjye ariko ndabashaka iyo nasoje akazi, ukagira ngo nkasaba mbese kajya bambwira ikanga no gucamo. Nibyo nakubwiraga nyine, ntabwo twakubeshya, haba hariho n'aka kabazo k'amamega. Hari igihe nyine ushyiraho gutyo ukajya kuri YouTube ukaryoherwa, wariho videwo bubiri butatu, wajya kubona ukabona ikarasori. Mana yanjye, ko nibaza mu Rwanda biba bitoroshye amanota yawe. Sha, sinkubeshye pe, kwa kundi nyine ngo uguze utuyinite ni nko gukozaho. Ni ukuri pe. Noneho akenshi kwa kuba ufite n'abaturanyi nk'uku, hari igihe waza akakubwira ngo nsharinga ndebe akantu, cyangwa hari umuntu unyandikiye, noneho akajya acunga, wajya wasohoka nk'ahanze ugasanga ukonekisa abantu bane. Oya se. Utuyinite ukavuga ese amayinite nguze nonaha agiye hehe? Naho waremeye abantu bangahe? Mu gihe twebwe hariya tugura izo nyine aba ari ukwezi. Mwebwe nta bonema? Ntabwo nyine twe ntabwo utuyinite tw'igihumbi twangaye tujya tutugura. Mwe mwararyoshye ariko. Umunsi umwe. Sinkubeshye, njya ntekereza uburyo yenda umunsi nzaba nageze iriya, ngo ibintu byose mubyishyurira rimwe buriya. Yose. Ariko se n'ibiryo niko bimeze? Tuba dufite amakadi, tujya muri supamaketi nyine twebwe hariya nyine byarakemutse. Shamana nyine, ariko n'inaha ubuzima bw'inaha bugenda buryoha. Hari abantu nyine baba bari high level, ujya kubona ukabona muhuriye nko muri supermarket runaka, ukabona afite izo kadi. Icyo ushaka. Byose ninde ukubwira ubu? Ninde ukubwira ngo ugende Ndekura. ubivugaho? None kuri kumbwira nabi, uri gusakuza, wasamaye, ntuzi kwita ku muntu ufite amafaranga, wirukanka umukobwa udafite amafaranga, ubusenzi. Ibyo se ninde ubikubajije? Ninde ukubajije ko afite amafaranga, cyangwa ninde wabikubwiye ko afite amafaranga? Ubundi ubwiwe n'icyo wari. Ubu satuyemo aka gashati utari usanzwe ugaturamo, ari uko uwo muntu atari ingenzi, ko nyampinga zose utagatuye wambaye ibintu nazi. Urandeba iki? Ubu ujya ubura gucisha make ungendereho. Dore nakuvuganiye, navuze ko umukunda, ari umva n'abakobwa bajya baza, kandi ahangaha wajya niho abakobwa baremerwa. Ngende mutamo. Kwiyamye njye nkwiyama urwo nkuboneka aho ngaho ngo mpereza nimero, ngo ngire ute? Ubundi nka nimero zuzi ubwo zishakiraga iki? Uzishakiraga iki? Kujya mukontorora, kandi ntabwo azigera asubira. Na noneho reka nkubwize ukuri, ntazo uzabona. Reka do. Kabi kabi nyamunkabari, nzazibona. Ntazo uzabona. Ninazibona, kabi kabi nyamunkabari, nzambara ipantaro. Ntazo uzabona. Yego. Ntazo uzabona. Sora ukuntu uba uri kwihenura, ukuntu ngufashe nkagukinira deal hariya hanze, ari ubwo nzajya bugambo, sinshaka kwiyereka. None se ubundi waza ibyo ugataha, ibintu byose uri kunkorera ari byo nagusabye? Erega ara mba ngomba kukwereka igihamya yuko mu buzima bwawe mburimo, utafite aho ucikira na hato, kandi nta na hamwe uzancikira. Ziriya nimero nimara kuziciga. Ntazo uzabona. Reka nkubwire. Do kuramerwe mu isaha, ntazo. Wasame, komeza wasame, akumve, yumve ishusho yawe Uretse. yayo. Abo ni bande? Ni za ncabana zawe nyine, urucabana rwawe ruraje. Urabigenza ute? Ngiye kubivuga noneho banahari, igihamya kirahari. Urihakana ute? Saba imbabazi. Ntazo ngusabye. Nsaba imbabazi. Ntazo ngusabye. Noneho ngenda ndakubwiye ngo ndashaka utahe, uve hano. Ntabwo ngiye. Cyangwa hano. nkuvune. Reka nze ngende mbimubwire. Ndakuvuna, noneho ngende nanabivuge n'iwanyu ko utubangamira, urebe ko bataguhonda. Indi nkunda. Wayihereka. Iwacu barankunda, wadukanze, ntibanyirukana. wadukanze. Ariko wowe do, uriya mugore arahita kwirukana muri iyi nzu, mbona amahoro. Ikimbaje ni babu, ariko babu we nanatereta papa. Noneho reka nkubwire kira nako kidumbari, urabivuga ndakudunda izina ry'Imana. Reba ukuntu uri kunkubita, reba ukuntu uri kunkubita. Uragira ikintu uvuga ndaguhonda. Shingi none igihe kaba kahereye wowe. Sha. Uragira ikintu uvuga ndaguhonda we, shinzi. Ndabizi, hari abashuti banjye benshi hano bajya babimbwira. Gusa urumva natwe mu Rwanda birimo biragenda bizunguruka. U Rwanda ruri gutera imbere cyane, ngewe numiwe. Imyaka nari maze siko narahageze haranyubira. Nyine arani yambwiye ngo aje kugufata, biranyobera. Yaje kumfata. Ese wowe wari uri hano mu nzu? Baramumbariza. Nta bwenge ugira, nta bwenge ugira. Reba papa wawe tunyuze hariya arimo aguhamagara, yakase hari inyuma ku matuwarete, arimo arahamagara. Papa we. Uretse ngende vuba. Uzana iyo fanta, ndabizi bijyanye iwanyu ntabwo None yagaruka. se ndagaruka ntari bimbeho? Oya, ntugaruke. Uzi uriya mukobwa yaratuzengereje, mbese ameze nk'imbeba mu iyi nzu. Sha, ku buryo mwamwimana fanta. Uriya nayo ikibazo nta nubwo yanayijyanye buriya ngo ayinywe, ni ukuyijyana agahagarara mu muhanda, uhise wese akamuratisha ntanamuhe. Sinabikubwiye ngo uriya agira utugambo. Uriya Agira uramenya aho utugambo tutaza twinshi. kumwimenyereza, kuko umwimenyereje sha nta kintu waba utoye. Ubundi uriya kuvugana nawe ni nko kuvugana n'icyaha, ndabeshya? Dore umuntu twabonye w'umwana mwiza, uyu ni umwana mwiza cyane. Uyu ni umwana mwiza kabisa. Babu bamuperezante se? Nsanze ari byo nari ndimo nyimubwira ko uyu nguyu ni byose byacu. Yabana kabisa, byatari. Noneho uriya ni byose byacu kabisa. Uriya nawe akaba uriya akaba ari uyu ni byose byacu pe. Uriya nawe akaba ari nk'aho ari sister wacu yo wa ale wanjye. Noneho nyine twibanira nyine, dusharinga buri kantu kose. Numvise ngo no muri Amerika ako Yitwa kantu Nyampinga. karahaba. Ameze neza. Uyu nguyu ni umunyaburayi. Okay. Namwe nishimiye kukumenya. Nanjye nishimiye kukumenya. Eh, ko mutamubwiye izina. Ni umwe witwa abadiyasipora, yitwa Tina. Okay. Uyu nguyu aba ari umunyaburayi. Ni ukuzagira nawe ukamutwara. Urabona ino nzobe ngo Wabibonye? abanyaburayi Ageze ngo iyo hano guhita banagiye. Uyu nguyu umuzungu ahita amutwara. Yego yewe, hari umuntu waba uhombye umwihoreye, naba agumye ino. Yazize. Ahubwo hari akantu abantu bajya bavuga ngo buriya i Burayi ngo iyo umuntu agiyeyo ngo nyine ngo aza ngo hari utuntu twinshi, ngo nkawe ushobora kureba nk'ahantu ugahita ubona ko hari ikintu twahakorera kikagenda. Ako gatekerezo twari twakagize ngo nuza nyine kwa kundi tuba tudutembereye, washobora kugenda kutubwira ati ukatwigira nk'agaporoje ariko k'udufaranga dukeya. Ahubwo ale twari twaganiriye cya gihe tuvugana ibintu bya business. Ibya business, by'uko twashoramo, iby'ukuntu washoramo, mbese ukajya, urumva rero ko twahita dukira. None se ntabwo wansubije, ariko ntabwo wambwiye. Eh? Ntabwo wambwiye. Urumva hano biba bigoye no kugira ngo utekereze kubera akazi kenshi umuntu aba afite. Hari igihe biba bigoye, wajya gutekereza ikintu ugasanga undi yagifashe, watekereza butike ugasanga Kazungu yayishinze, ugasanga Munyentwari yayishinze, bavuga ngo ugiye kugura moto ugasanga zabaye 10 mu muhanda, wavuga ngo Ugasanga ugiye bazifashe gukora bazimaze. resitora ugasanga undi ugasanga bamwe bayishinze hano abandi hariya. Mbese ibintu hano baba babirwanira. Gusa ariko ngomba kugenda tubikemuye. Tugiye kugenda tubikemura, ariko buriya umuntu afite amafaranga mu ntoki bihita byikora kabisa. Ahubwo akantu nabonye hano gasa nkaho gatibika mu kuboneka mu amafaranga, ibintu byo gucuruza akabari. Akabari ubu ngubu. Akabari. Burya Akabari se. kabisa. Ni nk'ako Akabari kanya. Buriya njye nagacuruza. Nta kuntu wareba atagacuruza. Amahirwe se ari buriya ngewe niyo nabonye ya mbere. Ari we ni wa muntu ushobora guhita afata icyemezo akahita anakivaho ako kanya, ariko kitajyanye n'ibintu bishobora Ese ko nta kumuyobya. n'inzoga nywa? Urumva rero ko njye nta n'inzoga nywa kabisa. Nase Ahubwo se wacuruza kutazanye akabari utanywa intuza? inzoga? Buriya nibyo byiza. Dore ikinyobwa cye. Nibyo Nibyo njya mubwira bya bindi bajyaga baca imigani ngo izi fanta ko zinywa abantu b'imanza, ariko nawe ngo ni Nanjye ndakwinywera kabisa ndetse ko atinya abakobwa kuri buriya. Nawe ubundi se chérie? Nese harya Arani wazanye agakarahure se ukabasukira fanta tugasangira? Erega niwe wasigaye mu rugo. Urange na Nyampinga ntitwari duhari, kandi ubwo kuba we wari wasigaye aha watwakira. Cyokoze ariko Nyampinga buriya se ntiyadufasha ibyo Nyampinga? Nyampinga se katajya asuza? Yadufasha, buriya hano nawe ni nko mu rugo. Ariko njye nanzanira akarahure, njye sinakubwiye ko zino fanta najya nzinywa. Urumva we ntabwo anywa fanta, anywa wine. Ubu irava he? Ariko urumva nari nahamagaye wa muntu ngo akazane. Urumva ni sawa. Nuko ariwe nari ngitegereje, nanze kugenda musize hano, ariko ubwo muje urumva n'uriya ubu nawe agiye kuza. Ubwo rero turanywa fanta ariko nawe bamuzanye. Oya, wowe wanywa fanta, hari n'iyindi iyi ngiyi, ariko nawe ndabizi ko yemera. Nta kibazo ubwo winywera. Agafanta ni keza. Ntabwo ubwo genda uzane uturahuri nanjye mbe nk'amanuza. N'ubundi Kidumbari yari agatwaye. Uramubonye, ariko ubundi njyewe nari nabibonye ko yahagaze hano mu muryango, tuba duhuje amaso, ahita agashyira ku ruhande rwo hirya. Yari agatwaye. Nca, ariko uramuzi buriya Bamucakiriye hano ku muryango. Buriya agira ikintu cyitwa umunwa. Buriya afite kugenda avuga avuga hano hiriwe abaki n'abaki, ukagenda avuga avuga hiriwe buriya agira utugambo, buriya agiye kukwiza inkuru yose ko hano haje umusirimu wo mu Wowe diaspora. urimo urabivuga. Amahirwe ahubwo aragenda akabwira se wariya ngo hasigaye haba abantu barenze abo wahaye inzu, ngo ugira ngo wongere ubongeze ngo toilette bayitumamo ikuzura. Oya se. Uyu Urizi ukuntu agira umunwa. Ku myaka muke gute, 10 n'iyi? 14 buriya niyo afite. Yakuze nk'umwungu utuye ku ntuza hafi y'ubwiherero. Harya nawe uranywa? Ndanywa nyine, uraza kunsomya, soma nyine akawe ntange nywa. Ni ubwa mbere mbonye yarananywa imitobe ashishikaye, nako akunda kunywa imitobe kubi. Yego rero njye ko aricyo kinyobwa cyanjye, iki nicyo kinyobwa cyanjye. Yewe, none se amakuru? Ni meza. Abibonye ariko ko umuntu yiyubatse. Ndabibona. Ubonye ko umuntu yiyubatse hano, utuntu twose tuba turi ku murongo. Ariko chérie wari wambeshye ejo bundi, wari wambeshye pe. Ejo bundi? Kubwira se ukuntu wari wambeshye. Ejo bundi se? By'ibikoresho se ntabwo Yewe. byibuka. Babu, ariko buriya ntabwo nakubeshye. Yewe babu. Jana nawe ntacyo batwaye pe. Tuzagusura ryari muri appartement se? Ajyana. Muzaze, ni Ariko karibu mwese, muzaze. Mana yanjye, nyine uza ni uko twebwe buriya umwaku dufite aka gahanda imodoka ntizikageramo, buriya niyo mpamvu hasigaye hari hepfo. Hey. Nabibonye. Ni ukuzagira gutya tukamanuka gake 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 gake. Twisanga ku muhanda. Ku muhanda. Noneho ba bantu bo ku muhanda buriya iyo bakubonye bahita bamenya ko wavuye i Burayi, barashungera. Ubwo rero tumanuke gake gake, tugende no mu modoka ubone twinjiyemo. Noneho ubwo tuzaca ku ruhande tuvugane na shoferi, noneho adukingurire umuryango. Babu, urasetsa kuko. Uzi ubwo muri karitsiye, uretse uzarebe cya gikorwa cyangwa cya cyana kizaba kituri inyuma. Oya se. Yego, Mana yanjye. Buriya uzamenya n'umunyenga abantu gutware koko. Urumva buriya babu umuhaye umunyenga afite nko kuyigongesha. Kandi wumve ni njye wamwigishije imodoka. Oya se. Ni ukuri. Cheers. Ariko nyine kubera ko aba azi ko ari njye ubizi cyane, aba ahise avuga kuriya kugira ngo abe ariwe uzaha umunyenga. Usanga unayimurusha wa mungana. Ariko mwese nimba muyizi se? Turayizi. Byari Ahubwo byiza. Ngewe ibyo buriya maze no kubimenya na bimwe nakubwira ngo ushatse wangura ikinyabiziga nkajya ntwara. Ukwirirwa ubundi uzi buriya wiguze ni ukwirirwa niyemera hano muri Kigali, ni nako ntabwo nakwiyemera. Urumva ni ukwirirwa ngenda muri Kigali nkatakata nkatakata nkatakata, nkajya ngenda ntwaramo abakobwa bose. What? Twaramo iki? Hari abakobwa kwa Eh, abakiriya urumva, bacu kumwe benshi baba ari abakobwa nyine. Kumwe Njye abakobwa. kaguteye fanta mu mafuti, ngaho muhakaniye ku nzoga, n'abakobwa ubagezeho. Ubundi wowe uri umusobanuzi, wowe wajya umureka akisobanura. Mwari mwabonye nacecetse rero muguma kubeshya mudukina. Nareke kugukina, yarakwihakanye. Uvuze? Ale. Chéri. Ibintu numvishije nibyo cyangwa? Eh? Please nsubize bigen. Ibi ni ibiki ndi kumva ngo waranyihakanye, ngo ibiki? Nyine urumva. Si ubundi wanyihakanye gute, muri uruhe rwego? Ubundi se njye Nyine Ese ubu kuko urakajwe n'iki? Gusa ikindi akajana ngo kireba. Erega buriya iyo ubana n'abantu ugerageza kwihangana cyangwa ukabasha kwihanganira ibintu bigutunguye. Babu, ushatse kuvuga ko najya nihanganira, ntajya nihangana? Igihe mbihanganiye se nagukibona? Base murakosa ntimumenye ko mwakosheje. Kariya kantu uvuze ni ko gushyigikira ale, ariko buriya nanjye impamvu nagakoze, wihangane yenda kuba warakaye, ariko biriya ntabwo bari ibintu biba bivuye mu ijoro ngo byiture aho ngaho, biriya biba bifite impamvu. Sobanurira please, kutambwira. Nyine urumva nyine ibyo ari kuvuga ntabwo ari kukwihakana ukundi, nuko ari kuvuga ngo nyine ngo narakwihakanye nyine, ngo ntabwo ngo nyine. Nyine iki? Nyine urumva ngewe ko nkukunda nawe dukundana. Waranyihakanye? Njye se nawe sidukundana? Ngewe nawe turakundana. Wowe se uri boyfriend wanjye se? Yego. None se wanyihakanye gute? Warababwiye se ko Nyine nibyo nanjye buriya nakamubajije, buriya ngewe nakwihakanye gute, kwaba mbeshyeye nyine aduteranije. Uvuze? Mbeshya yaduteranije. Uyu nguyu si mwe mumunyeretse? Nyine uyu nguyu Si mwene wanyu? Ni chéri wa baba. What? Ariko kuki murimo muranyina ngaho? Mu kanya urambwiye ngo ni mushiki we, mumbwiye ko ari mushiki we, none abaye chéri we gute? Abaye chéri we gute? Nyine ni mushiki wacu, akaba na chéri wa baba. Chéri, reka nkubwire rero, ndagira ngo umbwize ukuri, kubera ko ibintu uri kumwe nawe ndi kubyumva. Turi kumvikana? Mbwiza ukuri. Intego. Uyu mukobwa ninde? Yitwa Nyampinga, ni wa baba. Uri kuvuga ngo ni chéri wa babu, kandi mu kanya wambwiye ko ari mushiki we. Buriya afite kuba babu, buriya ari we umwihakanye, ariko uriya ni chéri wa babu nyine, nuko amufata nka mushiki. Ni kwa kundi abantu, oya chéri, reka nkubwire, ni kwa Nkunde menye uwo mukobwa uwo ari we n'ibyo mupanga. Urumva, waranamwihakanye, waranyihakanye ngewe, waranyihakanye, arabivuze hano mu kanya. Oya, ntabwo nakwihakanye, nuko nyine ari kuvuga ngo nuko abivuze buriya nabi, ariko wasanga akaba yari yibeshye, wenda akaba ari babo yavuze ngo yamwihakanye. Chéri, please, wambwije ukuri koko, utambwira ko njye nataye igihe cyanjye cy'ubusa. Oya, ni ukuri, nta gihe cyawe wataye, nta gihe cyawe wataye, kandi ngewe buriya ndi umugabo uhamye, yego. None se, okay. Ni ukuri, buriya ni njye ndi umugabo uhamye, chéri, urumva? Yego, kandi ngewe ntabwo nakubeshya, ntabwo nzakubabaza nk'abandi ahandi bose. Ni njye mugore wawe njyenyine? Yego, ni wowe mugore wanjye, kandi ni wowe uri hariya hanze, njye ndagerageza no kwirinda abandi bakobwa, yego. Nkwizere, chéri? Ni ukuri ko Imana nyizera, nta n'undi muntu uri hano wakwizera. Ariko chéri, ikintu ugomba kumenya cyo, njyewe nta nubwo nguma ahangaha, ko ndi kubona hano hari ibintu ntazi ibyo ari byo. Si byo nakubwiye se ngo ntabwo nditegura neza? Buriya iyo uza nariteguye neza, nibyo byari kuba ari byiza nyine, nkaza nyine, noneho ukazaza niteguye hano, uri kubona ari nko muri paradiso. Okay. Ubwo ni ukunsanga rero kuri appartement hariya. Iyi ndagusangayo, ndagusangayo igihe uko ubishaka kose, nzagusangayo ngewe. Okay. Nta kibazo basi. Kanze guherekeze. Ntabanguka. Reka mbwire baba koko nguherekeje. Iki? Papa, umwihorere, tugende, tugende chéri, tugende rwose, papa se ni ngombwa. Urumva, urabizi, hano mu rugo twebwe tugufata nk'umuntu w'agaciro cyane, kandi uriya Agaciro mama nakabonye. Mushaka kuma agaciro karenze ko mumaye. Nyine nicyo nari nkiri Ubundi icyiza ko kugusobanurira. Okay, nimba mu agaciro, icyiza kuva nagera hano nabonye ni iki? Cyakoze nabonye icyiza cyo kuryama gusa, naho ibindi byose ndabona ntazi ibyo murimo. So Nyame, ushatse kuvuga ko kuva wagera hano nta kantu na kamwe twari twagukora ngo wumve kakunyuze ku mutima? Ibyiza mukora ni bike kuruta ibibi mukora. Muri make, ibibi mukora nibyo byinshi kuruta ibyiza mukora. Si undi muri bike mwagiye mwitekerezaho. Erega nawe wumve ko uriya mu diaspora ni nk'aho ari umusponsor wacu, urabizi. Rero urumva natwe byadusabye kugira gute, kugira ibintu tugaragura kugira ngo atagira ibintu amenya bitamureba, kuko urabona nk'ubu uri mu buzima bwacu kandi ntabwo twigeze tubimubwira. Hari ukuntu agira gutya byaducanze, nka kuriya tuba twagiye guhiga bikanga, akaba adusunikiye nk'ako kajana kugira ngo tubashe kwiranja mu kwezi gukurikiyeho. Ubwo urumva rero, kuko wowe atarazi ko uri mu buzima bwacu, niyo mpamvu nyine twacangacanze ibintu, turabicangacanga nyine, ubu tuvuyemo kuriya. Nese ubundi ubuzima bwanyu babo ubona bumeze bute? Ubuzima bwanyu, urufatiro rw'ubuzima bwanyu ubona ari uruhe? Gusa nyine nanjye impamvu navugaga ngo ubwiza bwawe mu buzima bwacu, hari utuntu uganira nyine tukumva yuko tugomba guhindura ibintu. By'ibigare cyangwa se by'ubuyobe, kuko nyine kariya ririya jambo ukunda kugenda ugarukamo ngo tugomba guhindura, tugahinduka, tukazagera ku bintu byiza, bikaduha gutekereza kure. Muri guhinduka rero, ndi kubibona ko mwabyumvishe. Ni ukuri. Intego yanyu nyamukuru ndi kuyibona nyine. Muri guhinduka, si muri guhinduka?